Nagasobanuye live update. Ndagira nkubwire ko ushobora kuba warebye filime bita Squid Game y'Abanyakoreya, filime yabicaye bigacika hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga kuva 2021, kuva yasohoka yari season ya mbere. Kuri ubu ndagira nkubwire ko inkuru nziza, niba warayikunze, ikaba hagiye gusohoka season, igice cya kabiri. Gusa ariko tugendeye ku gice cya kabiri cyangwa season 2, season ya kabiri, ndagira ngo mbanze ngaruke ngusangize ku makuru yaranze season ya mbere. Season ya mbere, ndagira ngo nkwibutse ko Gi-hun yari filime yagarukaga cyane cyane ku mikino, ariko cyane njyarugamba, aho abantu bavugaga bati: "Nuramuka ukoreye amafaranga menshi, nimuramuka mutsinze cyangwa bamwe bagatsindwa, turaza kubona amafaranga menshi." Muribuka nk'ahantu bose bageze aho bamaze gukina umukino wa mbere, babonye ko uwatsinze, uwishe amategeko y'umukino ahita yicwa, bose bagataha, ariko n'ubundi bakazongera bakagaruka bagahura. Muribuka itsinda ryakozwe ry'abantu twakwita ko badashoboye, ryarimo abakobwa benshi, ariko n'ubundi rikarangira ritsinze abasore, bati: "Guhuriza hamwe nibwo bufindo." Muribuka neza nimero ya mbere kugera kuri 156 bari abantu bose bagize umukino. Uribuka ko umukino warangiye hasigayemo abantu batageze muri 12. Kuri ubu ngubu rero Netflix ikaba bamaze gushyira hanze trailer ya season ya kabiri ya Squid Game, aho yasohotse kuwa 19 Nzeri muri 2024, bakuvuga ko iyo ubwayo nyirizina izajya hanze ku itariki 23 z'ukwezi kwa 12 2024. Reka nkutembereze muri iyi season ya kabiri ibintu by'ingenzi ugomba kwitegamo. Urubuga rwa Netflix rwerekanirwaho filime zitandukanye rwashyize hanze amashusho magufi y'intego za season ya kabiri ya filime ya Squid Game yakunzwe cyane mu myaka 3 ishize. Netflix yashyize hanze agace gato ka Squid Game kuva kwa kane, hari kwa kane tariki ya 19 2024 Nzeri, ndetse biteganijwe ko filime y'uruhererekane izajya hanze kwa 26 Ukuboza muri uyu mwaka, tuzaba ari ku munsi wa Boxing Day. Mu gace gato yashyize hanze, Lee Jun Jo ukinamo ari So Hong Jin Un ni nawe wo utsinda bagenzi be muri saison ya mbere, agaruka muri uyu mukino wo gupfa no gukira, ariko akaza ashaka kwihorera ku bateguye umukino, ndetse ashaka no ko bawugarukira bubi na bwiza, bamugarukira bubi na bwiza bakanawuhagarika, ndetse bikava mu nzira. Amashusho agaragaza Gu yinjira aho abakinnyi baba barara yambaye imyambaro yo gukinana y'icyatsi, ndetse ari na nimero n'ubundi 156. Saison ya kabiri yinjiye muri filime yamaze imyaka 3 ikorwaho, nyuma y'aho Ji-hoon na nyuma ya mbere agarutse, akavuga ko yamwinjirije miliyari 456 z'amadolari. Aya mashusho ya saison ya kabiri yafatiwe rimwe n'aya gatatu ndetse n'aya nyuma izajya hanze muri 2025, ukuvuga ngo hari na saison ya gatatu abantu bagomba kwitega cyane, ariko ubu ngubu igihanzwe amaso ni season ya kabiri. Hwang Dong Hu wanditse iyi filime yavuze ko yishimiye kongera kugaruka mu mukino wa Squid Game, ati aho avuga ati: "Biriya byari imyaka 3 kuva saison ya mbere yishimiwe cyane. Ntabwo nakwizera ko nagarutse muri isi ya Squid Game. Nibaza ukuntu muzamvuga cyangwa se kongera kumbona muri Squid Game ya nyuma, nyuma y'imyaka 3." Saison ya mbere ya Squid Game yatwaye ibihembo bitanu bya Emmy Award muri 2022. Mu myaka ishize hari hagiye hanze Squid Game yaje mu yindi sura, ikinwa ari reality TV show cyangwa se umukino wa nyawo, yari yiswe Squid Game The Challenge, irimo abakinnyi 156, n'ubundi nayo bahatanira miliyoni 1.56 by'amadolari. Ni Squid Game uyu Ji-hoon wayitunganije akaba yaramusize abaye mapengu, kuko yakunze amenyo 10 yose ubwo yari arimo gutunganya ino filime, gusa akaba n'ubundi ari na kimwe mu byatumye avuga ngo saison reka igarukire ahangaha. Gusa n'ubundi nk'umwanditsi mwiza ashobora kuzabihindura, agasubira inyuma akavuga ati: "Nzashyiraho na saison ya kane," bitewe n'uko eshatu zizakundwa zaba zigiye hanze. Ni live update bigezagaho filime ziba zigenda zikunzwe cyane cyane. Nta kindi nakubwira ko nkurarikira kuzareba indi filime nanone izasohoka mu mpera z'uku kwezi, ariyo bita Urukundo rutabeshya, Love Never Die. Indi nanone wanyarukira kuri Netflix ukaba warebaho n'amafilime menshi agiye atandukanye aba ariho. Gusa uyu munsi nkubwire ko ni umukino rurangijwe ni Mike Tyson uraza gukina na Jake Paul mu iteramakofi. Umwe afite imyaka 58, undi akagira imyaka 28, harimo différence y'imyaka 30. Wavuga ko n'umwana na se bagiye gukina, ntabwo yaba abeshye. Live updates, tubaye ikaze.